arakabuze gafite ubushyuhe bikagutangaza. Wowe ntago byantangaza kafite umugabo. Ubwo rero madamu muramubona ni ikizubazuba, ni igisupusupu, ni igisukari majyani. Ariko twagukuraga tutarakubona. Uvuga neza, ufite ijwi, ufite umukunzi. Mubwira abantu bakurikiye GASARO TV ni ikizubazuba. Uri ikizungerezi. Ahubwo abantu bose bakumbure kumubona. Uri ikizungerezi, uri umuntu mwiza cyane, ariko nimba udafite umukunzi nakwambiye hahirwa umuntu uzagushyira mu rugo. Ubundi nta mukobwa ujya ucika ku mitomo. Ariko noneho baritondaga bagera mu rugo bagashungura. Batari kwa muntu wanteye imitomo ubundi ni mu ntoki. Bagatangira gukora research. Yanyishe mu bwenge, anyica mu mutwe, ngenda ameze nk'igiporoporo, nageze mu kazi ntazi ibyo ndimo. Cecekasi. Noneho nakugira icyizere nguzana mu kiganiro urimo urashaka guhontoza. Noneho afite mu ntege rero niyo mpamvu nabwiye ntigiye yambara ibyera ku birenge ba muntwa ntacyo reka tugarukiza. Noneho ngwanga itariki z'ubukoze arakomeje nzisimbuzamo uyu nguyu yaje ari umusimbura. Niko kundi umukinnyi akina akavunika. Mw'ijoro ry'ubukwe byagenze bite? Mugitaha mukigera mu rugo. Ubukwe naraye umutima udiha naraye nicaye. Hari abantu bambonaga bakagira ngo nta bintu nabasha nta kigenda. Ariko ndashimira Imana. Webwe nta gipangu dufite. Baraje bahitira ku idirishya. Ngiye nkurebye mbona uzi gukorera amafaranga ariko ceceka ariko tubanze duhitinge. Noneho yarananyongoreye yanyegera mu matwi ati nkurebye mbona utabasha kurongora. Nise ni kurongora se gute? Ati subu wabasha gutera akabariro. Egera hino winjya kure iyo ndi hafi nibwo numva ameze neza. Iyo ndi kuri umutima ntutusa. Bemera ko batugura bahita bishyura papa miliyoni 2.5 bamuha n'imodoka 2 kugira ngo agurisha abana. Ko bakobwa twarahuraga agahita ambwira ati yewe, agahita abwira undi mukobwa ati nge kiriya kintu nta nubwo nakwemera kugendana nacyo mu muhanda. Ati nge n'igikombe cyanywereho sinakinyweraho. GASARO TV.
Bakunzi ba GASARO TV tubahaye ikaze umerere mu mpande zose z'isi ndabasuje cyane abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane comment zanyu nzibona umunsi kundi umunsi twicaranye na couple nziza cyane tugiye kuganira byinshi ndetse bitandukanye benshi ndabizi yuko ino kapo muyikunda ndetse reka nangire mbabwira ngo umwaka mushya muhire kuri no famille kuri twese umeze gute tumeze neza ko mbona udashyushye se ndashyushye cyane ahubwo umeze neza Yego, umwaka utangiye gute umwaka nawe utagiye neza byongeye ufite ubushyuhe nsabona mfite ubukonje ufite ubushyuhe mfite ubushyuhe ayo nibyo kara kabuze gafite ubushyuhe bikagutangaza we ntabwo byantangaza gafite umugabo ati ufite umugabo ubyakiriye gute kandi koko uramufite muricaranye byakiriye neza ubu ni nka kizimyamoto iri aha ngaha yaparitse aha beze nka za modoka zizimya umuriro ziba ziparitse hafi y'inzu yahiye nta cumba ndamuzimya ni karabo k'Imana ndetse amazina ye ni Patrick ndaza gusaba noneho no mu mama kuko n'ubwa mbere dukora ikiganiro aze kutubwira amazina ye yatubwira ko ari mama bebe cyangwa se mama izina ry'umwana nta kibazo nitwa mama Ntwari yego amazina y'ababyeyi ni Ingabire Hoziyana abenshi banyita ku izina rya Pome wow Pome kubera iki bakwita Pome ni izina Karabo yanyise ndaza kuza kubaza umuntu bica Karabo ise umeze gute ndetse ndabona umubebe yarakuze cyane ni igikundiro ko uno munsi mwazanye n'umubebe twamuherukaga wenda njye ari agahinja ari akabebe ariko uyu munsi rwose ndabona ni umusore nibyo ni umusore ni umusore yarakuze abantu baheruka abantu basubire mu biganiro twagiye dukora baze kureba uyu mwana akimara mbese indi kimara kujyamo uyu mudamu yazaga kuri social media umwana uko agenda akura yisunika tujya kuri YouTube kurindaho yigeze gutera umugeri gutya mu nda turi kuri televiziyo yitwa Gisiraje mani bati ndakabonye gateye akaguru ubwo rero dore ngaka karavutse karakuze bamwe none dore karakuze gasige gaseka mama kasetse da mama we kuri tuba twakazanye kugira twifatanye nako mu kuganira wari umeze neza ariko nabonye ufite umudamu ni umwana mwiza by'umwihariko n'umufana wanjye ni umufana wawe ariko nanjye turabafana bawe ubwo rero madamu muramubona ni ikizubazuba ni igisupusupu ni igisukari majyani ararenze mbese ni pome iruta izindi zose ni pome mutarabona hano mu Rwanda reba se ankunda kubi aba yumva ibyo nambaye na Ntwari yabyambara ababona nabere ubwo rero ariko mbere na mbere ka tubanze tugushimire twagukundaga tutarakubona turagushimiye turi ku Karabo ku GASARO ariko Karabo ni danje Karabo n'undi ntawe bitaniye ariko twagukundaga tutarakubona uvuga neza ufite ijwi ryiza ufite umukunzi ufite ijwi ryiza mama kuri kwina nahirwa umuntu uzagushyira mu rugo ni impamo urenze zahabu urenze diyama ibintu bitamu imbere y'umudamu wawe igitsina gore turafuha iyo ubwiye umugore andi magambo meza ndabeshya twebwe ubundi twe turakunda kamere ubundi muri twebwe muri kamere zacu materi zacu zikozwe mu rukundo ubwo rero nta kibazo yagira ntugire wasi nawe arakundana arakundana cyane ariko uri umuntu mwiza twakumvaga ijwi ubundi nta nubwo mujya mukunda kwigaragaza ariko ndagira ngo mbwira abantu bakurikiye GASARO TV ni ikizubazuba uri ikizungerezi ahubwo abantu bose bakumbure kumubona uri ikizungerezi uri umuntu mwiza cyane ariko nimba udafite umukunzi
nakwambiye hahirwa umuntu uzagushira mu rugo. Hahirwa umuntu wazacakisha nese ntawe ufite koko. Uri mwiza no. Shaka nabambere kuko nukuri kw'Imana ari kuri risori pe Yesu we. Ndabikubwiye. Ijwi ryawe rimeze nk'ukusa. Ariko rero twishimiye kugera ahangaha turi kumwe ndi kumwe na famille yanjye n'umwana twatugusuye kandi ndagira ngo nsabe n'abantu nimba bankunda abantu bankundaga bagakunda madamu bagakunda umwana bagagukunda nawe iki kiganiro ni mu gisharinga abantu nta satani bagisharinge kabisa. Umutware wawe agira imitoma itangaje ndetse navuga ko ubwo urumva iyaneye hanyuma wowe gutera ingana icyo tubwiza ukuri. Ay baba we je turi kumwe buri munsi buri saha buri munota yego tuba turimo turaseka ntabwo njya mbabariye ahari. Wow agiye yagiye nsigarana irungu akomana umva ndababaye gusa bari ngombwa ko ari bugende nyine nkaya kudushakira umugati. Yego hari abakobwa nabateraga imitoma nkabatera imitoma bakanyemera ubundi nta mukobwa ujye ncika ku mitoma ariko noneho baritondaga bagera mu rugo bagashungura batari kwa muntu wanteye imitoma ubundi ni mu ntoki bagatangira gukora research akabivumbagura ari mu rugo aturiya muntu ariko nubwo azi gutera imitoma hari ukuntu ameze ntakunze cyangwa se imiryango itakunda ariko twahuye gutya tugacakirana gutya ewana rwaha n'inkoyo newana ibintu ni imbere cyane ntago yancika. Hanyuma mbabarira umbwire Manwari niyihe mitwe cyangwa se trick yakoresheje agutereta tubwiza ukuri ndetse bwa mbere mwani muri hehe. Twari kuri telefone ariko imitoma y'ibikazi. Ngira ijambo ku munsi wa mbere yakubwita zibagirwa umukobwa wese yatambwira ngo ngiye ngo nagukunze ndetse cyane ngo nzaguhenga rwose. Yes akugabira inka. Yes ayigabira. Ati ngiye bite n'ukuntu nagukunze. Yego. Muhaye inka rwose uzaze wacu uzaze gukora ubwatsi. Ni cyane nzaza. Yego hanyuma siragwa ari umuzi. Nari muzi. Ariko mubona kenshi na kenshi aririmba kuko yakundaga kuza kuririmba ku rusengero rwacu. Yego. Ubwo rero namubona nkumva nyine ndamukunda cyane. Yego yo komana mbese yorose wabyukaga mu Kinyarwanda cyiza hari kuri umutipa aza kugotereta ariko nawe byamaze guca n'undi umva mukunzi yorose wabyukaga ukuntu byagenze ngiye namukundaga bisanzwe nyine nkuko nakubwira ngo ndagukunda ntago numvaga nyine mukunda urukundo rw'uko twabana. Ubwo rero naje kumubona mambwira ko agiye gukora ubukwe nemuganiye reka ngiye ndashaka kugutwerera rwose nimba ugiye gukora ubukwe. Yego ati hehe ntabwo ko mfite atambwira ati ntabwo ko mfite nawe ati se kandi wabitangaje kuri social media arambwira ngo ya rero nyine ngo nagakino narindimo ati okay ikibazo ariko narinzi ko ari byo ngo ngutwerere ahita ambwira ngo none se ngo mbwira ngo ufite umukunzi ngo uri umukobwa ngo uri umumama ngo bimeze bite mbwira nta mukunzi mfite none se basi wanyemera tukibana mbwira ati se kubera iki ntakwemera. Yego arasiteka arambwira ngo baretse sha ngo ndaza kuguhamagara mu kanya ngo tuvugane. Yego rero koko uhita umuha kanimero harashya rwose. Hanyuma wese bakanamba nijoro guhamagara arampamagara ijoro ryose tuvugana. Bararambwira ati ubu ngubu mu gitondo yarambwiye ngo ngiye Nyanza ako kanya ubwo ngo ngiye Nyanza ngo tuba tujyanye ngo ariko uretse ndaza kuguhamagara ngo tuze kubipanga neza. Mujyanye umunsi wa mbere ako karabo ntasazwe n'ukuri kw'Imana umunsi wa mbere uterese umukobwa ise wifuza ko munajyana. Ndakunda noneho nawe yaragiye afata WhatsApp ye akupita ifoto igaragaza mu ntege yewe tata we yanyishe mu bwenge anyica mu mutwe ngenda ameze nk'igiporoporo nageze mu kazi ntazi ibyo ndimo uko umuntu ashobora kwica mu mutwe ujya yashyize ifoto igaragaza hano afite mu ntege rero niyo mpamvu nabwiye ntigiye yambara ibyera ku birenge bamuntwa ntacyo reka tugarukiza noneho ndamubwira nti nagukunze
nkajya nagiye ndeba ku gafoto we nkajya nzuminga nkazamura nkahera ku maguru nageza mu ntege nkakwamiraho nkaba ndebeye aho ngaho nkavuga nti ariko rero uyu muntu sinzi kazanyemera inyuma rero nkamubonye impamvu aseka nuko abizi afite amakuru kubera ko nari mubwiye nabwiye intege za nkunda ukuntu uteye yarabikubwiye koko yarabimbwiye ni mwiza ariko Imana mpaga umugore mwiza Sandiri hazo umva nkubwire uyu mukobwa nyine ntanavugishijwe kubera iki urukundo rwinshi n'ubyo twicanye hano mbura amahoro urumva ni ukuvuga ngo uyu mukobwa dukundana hari umukobwa wari umaze kunkatira ariko none hankatira twateguye igihe cya mariage cy'ubukwe Irene buriya warabizi Irene muri ndahabi buriya aza amakuru yanjye menshi nibyo ntababwiye arabizi cecekase noneho nakugira icyizere nguzana mu kiganiro urimo urashaka guhontoza noneho urimo urumva se umukobwa ayandikira ikimesaje kirekire hari umuntu kwandikira ka message koroshye nyine ukabona ko nubundi birimo ntago ari ibintu birenze ariko ari umuntu ufata umwanya kandika uru message ye rumeze nk'ikisi rumeze n'urumesaje rurerure ruvuye nk'ahantu hejuru kwibatira ukagera hasi aranyandikira ageze arambwira ati rero bya bintu mbivuyemo akimara kunkatira twe twafashe itariki 27 y'ubukwe z'ukwezi kwa karindwi sibyo hari z'ukwezi kwa karindwi 2020 kwa munani voilà urakoze cyane noneho umukobwa nkatenda avuga ari subu ndabigirane abantu bareta bavuga ko nubundi ntakundwa n'isura yanjye itarya nticuruza abantu baba bafite amasura y'ucuruza noneho ubwo mitani yaranja nk'umuntu w'umugabo uwo musore ufite ubwenge busobanutse uyu nguyu twayaga dukunda kwandikirana kuri WhatsApp bitari cyane mitamu mwataka birenze akimara mbonye abyumva neza ndavuga ni wanyemera tugakundana ati ntaribi bitambwira ni se waretse tukabana ati ntacyo direct bitambwanireka hashize nk'iminsi 2 nahise mbwanireka dushyire ku itariki 27 z'uko muri make wa mugiyeho kubera ko umukobwa yaragukatiye noneho uhita umwerekeza reka da itariki z'ubwo bukwe n'ubundi zarakomeje zirakomeza nzisimbuza uyu nguyu rwanga itariki z'ubukwe zarakomeje nzisimbuzamo uyu nguyu yaje ari umusimbura niko kundi umukinnyi akina akavunika undi akaza kamusimbura agahita umusimbura wa mukinnyi Imana yarengeraga rero uyu ntwari mukunda kubi yego sha mukunda kubi ubu turabanye turashayininga mu rugo tuba tumeze neza tuba dukina iyo mpageze ni imikino ihari mw'ijoro ry'ubukwe byagenze bite mugitaha mukigera mu rugo ubukwe naraye umutima udiha naraye nicaye bya bindi abagabo n'abagore bajyamo bagishakana ahadata Jewe umukobwa yarankatiye nari nzi ko uyu nguyu wenda yaje kundya udutungo duke nari maje kugira bavuga ni wenda yaje kugira ngo agire andi imitungo ahita agenda ndavuga ni wenda cyangwa azi ko ufite amafaranga araza kuyanshomora nijoro yiruke naraye nicaye noneho akaga nagize n'isanganya hari abantu ngo bari baje gutora ubusurire toka amazina abantu bari baje gutora ubusuri narabyutse nkura hirido mu idirishya abantu bimaze nk'intuza bameze guri nyingura idirishya ndabaza ni muri bubiki bahita biruka batamvugishije abantu se barubaza mbazi gutetse ngo bagira bumve ko ibintu bigenda neza hari abantu bambonaga bakagira ngo nta bintu nabasha nta kigenda ariko ndashimira Imana nanjye narabimenye ko noneho bahicaye ndavuga ni noneho nimba nari no kuryama gatutsi kakantengo naragiye nywa amazi ntaza kuryama bakaza kumva ibiki n'ibiki ngo baje gutara amakuru ubundi barabona ntari umuntu nk'abandi reka byo gutora ubusira bazajya gutora hirya hari ibintu bidakwiye kumvirizwa abantu nimba babanye ujya kumviriza abantu nk'ubu wirirwa wihaganyura ukora akazi hano ku GASARO TV ukoze mariage waravunitse wagizwe wakinze igipangu ugiye kubona ubonye abantu baje burira n'ibiki ngo baje kumviriza ngo Sandrine ko baranuriye se koko twebwe nta gipangu dufite baraje bahitira ku idirishya kambaze wowe ntwari bamanwa mu ijoro ry'ubukwe byagenze bite wowe ntabwo byari byoroshye kwasetse cyane nkaho hari ikintu dukinze tubwire
ntacyo gusa nuko ngo yaraye yicaye arindiriye ko ngo nibyo se koko cyangwa ari kutubeshya yarambwiye ngo impamvu ngo yaraye yicaye njye yarambwiye ngo yagira ngo arebe ko ntaza kugenda utaza kumwiba udutungo twawe nyine bwarakeye mu gitondo abantu n'ubundi baje kureba mikoro bavuga ngo baje iyi karabo k'Imana ntabeshya rero ngo baje ibyo bintu nibyo geretse ko ari za blague za karabo aya ntabwo aragabeshya nibyo ariko ntabwo byari byoroshye nawe urabyumva shana ukuri kw'Imana ubu se karabo niwagiraga n'ubwoba n'indi minsi ati abantu baba bari kumviriza oya urumva mwamajije kumenyera mu rugo mwatindanye ntago ugira ubwoba areka nkubwiye sando hari ibintu byo kwihangana n'ibitangana niyo waba ugira ubwoba nirukuruzi biragukurura ubitekereza nyuma wenda ko ba bantu baba bahari ntuheze eyo nkubeshye ntago nkubeshye ubwoba bwazaga wenda nyuma ngatekereza niba abantu baba baje ngahita nkanguka nk'umujura nako ngahita mbyuka nk'umujura ngajya kureba nkazanga nta muntu uhari nawe n'Imana bakagenda nyine nkahita nogera nk'iryamira akabantu nabo bagakabye pe ubundi se baza kumviriza ku mugani wawe iki kweri ese baraza kumviriza abona ntashoboye umukobwa yarankatiye sheri umukobwa arankatira kandi namuhaga ifungo ngiye twahuriraga nk'ahantu nkamwakira nkamuhabura ikintu uranzi kwihagararaho sandiri none umukobwa tuza guhurira ahantu arambwira ati Patrick tereka biriya bintu by'urukundo tubivemo uwo ni uwa mbere hari n'undi ntakubwiye wamvomesha umusatsi urapfuka Sandrine amvomesha hafi amezi 3 ku manywa na nimugoroba yaza kunkatira kandi ibi bintu bivuga ndi muri buraga ariko mu byumve byarambabaje kuri kw'Imana no mugome amaje kandi ntago nabase noneho umukobwa wundi yankatiye turi hano hafi hano mu mujyi arambwira ati ngewe reka biriya bintu tubivemo ngiye iyo nkurebye mbona uzi gukorera amafaranga ariko ceceka ariko tubanze duhitinge noneho urumva se umukobwa arabwira ati ngiye iyo nkurebye yarananyongoreye anyegera mu matwi ati iyo nkurebye mbona utabasha kurongora nise ni kurongora se gute ati se wabasha gutera akabariro ntingiye kubera ko n'ubundi ntari nakabigerageza ariko numvaga ingingo zanjye zose ari nzima zikangutse buri muntu aba yizirata kabyare nuko umukobwa nababwira ntingiye nta kibazo ati oya ati rwose reka njye kwishakira undi atuze gukora amafaranga neza wiragute ariko mbona utabasha kurongora ariko ndagira ngo umubye nimba arimo aranandeba dore umwana uyu afite aho yavuye karabo yaje no kumwemeza ati nerekane n'umwana wawe arimo aravuga none se abantu bavuga bandeba igihagararo ufasha abantu bandeba igihagararo urimo urabyumva Sandrine abantu bandeba igihagararo yego kandi bakavuga ati Patrick mbona bitagenda gutyo uyu si umwana ni umwana mwiza cyane ndetse mudamu ari butayi wawe ataha mu rugo iwanjye turarana mu gitanda katikati kabisa katikati hagati ariko karabo ebana no original ngera mu original ashimira Imana rero ko yatumwakuye imbere y'abanzi bacu yego no kuri kw'Imana Imana ihabwa icyubahiro pe nanjye ndayigihaye Imana ihabwa icyubahiro hanyuma giye koza amantwari n'ubuhe butwari koko nk'izina ry'umwana mwamwise n'izina ryiza cyane wakoresheje kugira ngo ube umuntu bita karabo wamwemera kuko iyi saha nekereza ko nta muntu wahisemo kavuga ushobora kuba iyo ubihitamo hari uburyo bundi wari kwigira ariko navuga yuko buri muntu wese ni Imana yamuremye sibyo ndetse wenda hari ibica intege cyangwa se amagambo y'abantu bakakubwira ibintu wowe n'ubuhe butwari ni kintu cyagukomeje ikintu cyankomeje rero karabo ntabwo yeke yagufashe ubuzima hari ubuzima nakuriyemo butari bunyoroheye butuma ndeba umuntu nyine nkabona ko umuntu nawe akwiriye agaciro murebye n'ubuhamya bwe nyine numva ngenda mukunze pe numva umuntu abantu bima agaciro yego kandi mbona ko ari umuntu nkanjye nta kibazo afite gute ngiye namwima agaciro nuko mpitamo nyine nanjye kumwikundira ndavuga nti ngende twibanire abantu bavuge ibyo bashaka ntabaguciye intege
abanciye intege bo bari benshi cyane hari benshi abana b'abakobwa twagendanaga bakanga kugendana nanjye ngo nagize sheri ngo umeze gutya ndababwira ntameze ate ntago mureba ko tumeze kimwe ngo hoya nese nituva amaraso amwe ngo hoya ariko nyine kubera ko Imana ijya yemeza abatemera bakemera ni ukuri kw'Imana byose irabikora kandi bikagenda neza nakishima ni ukuri nta kibazo kandi rwose nanyura umudamu unyuzwe pe ndanamubigushimiye cyane Kara ngiye kugusaba akantu ndetse hari agasurprise nifuza ko twakora umukunzi wawe muririmbira akaririmbo keza k'urukundo murakoze cyane yego mama hohogosa wahogoshe umutima wanjye rwose banguka abo baragushuka barakwanga hari n'akandi mfite kavuga ngo egera hino winjya kure iyo undi hafi nibwo numva ameze neza egera hino winjya kure iyo undi hafi nibwo numva ameze neza iyo undi kure umutima ntutuza mbura amahoro nkahangayika apeti kagenda simbashe kurya nkajya hano nkigunga nkatangira kugutekereza nese ubu ndakubona ryari nkajya hano nkigunga nkatangira kugutekereza nese ubu ndakubona ryari turirimbe egera hino winjya kure iyo undi hafi nibwo numva ameze neza egera hino winjya kure iyo undi hafi nibwo numva ameze neza madamu nawe arayizi Karabo kabisa ufite ijwi ryiza pe merci sinzi impamvu rwose hari abahanzi batakwegera benshi by'abamare ngo mukore korabo izo ndimbo wazihimbye nyuma yuko madamu mubana ziri no kuri YouTube yanjye yego nta kibazo urasa winjya kuri ingiye yego hanyuma hari ikintu nibaza wenda wakoranye n'umukobwa w'igihugu Clarisse Karasira ndetse indirimbo yanyu irakundwa cyane ibyo ari byo byose yari yabonye ko uri umugabo ufite impano kandi koko nibyo ranayifite uwo byakiriye gute biriya bintu narishimye ndetse nkimara no gukora iriya ndirimbo naravuze nti naho napfa naravuze nti naho napfa isi imenye ikindimo yego ni igihe kinini nahasoringiye uyu muziki yego aho nkomanga nsaba ibiganiro ku ma radio stations bakampakanira akambwira ati izo ndirimbo zawe subwo urashoboye bataranazumva yego ariko bavuga nti ntago nshobora gucika intege ntago nshobora gucika intege kuko nzi ko buriya iyo umuntu afite umutima ushaka ibintu bigira bikemera rero ndashimira Imana ko Clarisse Karasira twakoranye indirimbo kandi kanaba success yego nabyakiriye neza kandi nawe ndamushimira ni ibintu bitazasibangana kuko iriya ndirimbo buriya byararangiye uko byagenda kose abantu bamaje kumenya ko mfite impano rero ntago ndimo ndabreminga wenda n'abantu basupporting umuziki batansapotinga umutima waranyuzwe uratuje nibantumira ni byiza ariko nibatanantumira no problem nzagerageza ni hasoringira n'ubundi nari nsanzwe ndirimba ahantu hatandukanye wenda hato nukuri uranyuzwe kandi nabikunze hanyuma ngiye kubaza madamu mama Ntwari hanyuma wenda tuzi ko nimira bitoroshye cyane ko buryo umuntu abagishakisha ubuzima akirwana n'ubuzima mu rugo imibereho imeze gute mbese mubayeho gute ko tubaho mu rugo rero ibyo tubona tubirya twishimye tunezerewe nta kibazo dufite kandi nzi ko buke buke Imana izagenda igira icyo ikora nukuri Karabo uramukunda ariko dizi nkunda abantu bakundana madamu namubwiye turi mu rugo yego ikamufasha ahora nawe namfasha umwana aje kuri toilette okay no problem anyway jewe madamu twari turi mu rugo yego gutekereza ibintu yagiye ankorera uburyo yanyemeye uburyo yemeye ko
mu bukwe nyine tubukora ntagire ipfunwe Yego. ndavuga ni mbo ntacyo reka mbe ngufashije nawe. ngomba kumutembereza Yego. nkamutembereza nkamugurira ibindi bitenge Yego. nkamuba hafi Nukuri. udupafiyumu nkamugurira Wow. niyo mpamvu rero nawe twanaguhamagaye tuvuga tuti turumva twanagera hano tukasuhuza abantu Nukuri nta ukuri kibazo. inshuti yacu Nukuri pe Rero nawe ndabakunda pe. Hanyuma gira ikintu umubwira n'ubundi ndabizi ni umukunzi wanjye aradukurikirana. Gira icyo umubwira muri iki kiganiro. Ndetse navuga ko cyabaye cyiza. madamu icyo namubwira nuko mukunda bya nyabyo. Yego. Urukundo mukunda ruzira uburyarya. Wow. Ni rwa rukundo rutari nka rwa rundi rw'ababandi birirwa babeshyana ngazamujyana kuri Marisi atari yagera no muri Amerika. Yego. Si nka rwa rundi rw'ababandi birirwa babeshyanya ngazamuha convention nta nashatagira nta n'inzu abamo ngazamuha imodoka ngazamuha imodoka nta na tapandigagira. Yego. Urumva uzitwara abantu batagira tapandigo yabuze ubushobozi ariko akagenda akitendeka ku gikorwa cy'ikizungereza ati nzakugurira imodoka. Rero ngewe urukundo mukunda ni urukundo ruzira uburyarya kandi mwiyere kuko ndi Sandrine ni ukuri buriya ntabwo njya nirarira. Ni ukuri ni uzamuhemukire kandi ndabizi neza arabonye ari umudamu umwana mwiza nawe ntazaguhemukire ndabizi pe turabifuriza ibyiza mu rugo rwanyu ndetse nashimishijwe n'ukuntu umuryango wanyu muranyuzwe. Turanyuzwe ni ukuri turanyuzwe Sandrine buriya naciye mu bikomere. Yego. Naciye mu bikomere byinshi urumva mu kuvuga kwacu wenda nkunyuremo make ya madamu ataraza nta kibazo nakanya mbonye ko guprofita ubuhamya. Yego. Twakoreye mu muryango ahanini imiryango itatwemera kuko na papa wacu watwibyariye mu nda baramubwiye abazungu yakoranaga nabo baramubwiye ngo zana tugura abo bana tubijyanire kubera ko babonaga papa atadukunda ngo yajyaga akunda no kubaganiriza bemera ko batugura bahita bishyura papa miliyoni 2.5 bamuha n'imodoka 2 kugira ngo agurishe abana abo bana kuko papa abantu benshi bamubwira ko nta kintu tuzamumarira. Noneho papa nawe ageze wisetingamo ko abantu bumeze gutyo nta kamaro bagira. Aravuga ati yumvisha ayo mafaranga aravuga ati nubundi narinzi ko nta kamaro bazagira reka nubundi nyafate nubundi mbabonyemo inyungu hakiri kare mbabonyemo inyungu ntari niteze. Yego mama. Imana iza kuturinda rero gusa yaje gufatwa n'uburwayi yaza gupfa. Tubaho mu buzima bugoye imitungo ya papa basa nkaho imiryango yo kwa papa yifashe twiheshwa na leta. Urumva twabaye mu buzima butoroshye dutunzwe Sandrine reka mubwire itekeza kuba nge narabayeho ntunzwe n'isombe y'imyumbati ibitaga rutaminsi tuyirya itagira umunyu ngiyewe sibyo nkabandi kurire mama nta wari uhari. Mama yari ahari twarabanaga papa yari yarapfuye ubwo ni ubuhamya burebure ni testimony ndende nta kibazo tuzabukora ariko reba kuba ngeze ku rwego nkora n'indirimbo na Karalise Karasira urumva atari kitangaza tekereza kuba ngeze ku rwego mpamagara Sandrine agasaro akanyitaba nkahamagarira muri ndahabi akanyitaba nkahamagara ba Manibu bakitaba narinde nkabahamagara ba Bakiti bakaza mu rugo. Ubwo ibyo byose bigenda bimbaho binyereka yuko Imana yandemye imfite mu mugambi wayo nta muntu n'umwe Imana yigeze iremera guhomba. Nukuri kandi ndishimye kuba dukoranye nawe nagukundaga mbona ukuntu chano yawe ni chano nziza iriho umuntu ufite urukundo. Rero iyo mbonye umuntu ufite urukundo nanjye mba nisanga nagushimiye cyane. Hanyuma tuzi kwenda amavuta yanyu arahenda cyane ndetse navuga ko wenda iyi saha ubuzima ntago burababwize ko hari kimana izakora bigenda biti. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu hari association twabaye turimo twibumbiyemo ikunda kuduha amavuta gusa muri covid bisa nkaho byacitse intege ariko leta hari n'amavuta yemeye kugiduha. Wenda hari bamwe batarabimenya ariko nge narabimenye nshishikarize n'abandi bantu bafite ubumuga bw'uruhu bajya ku mirenge babaze barebe ko yaba yarahageze. Leta yaratanze nabo ndabashimira abayobozi bacu ariko ntago byoroshye mbere bataratangira kuyaduha agacupa kamwe kaguraga 50,000 kamwe kaba kangana gute kaba ari agacupa gatoya rwose nta nubwo bari kanini ariko amavuta arahenda ariko namwe mwayisiga. Yego. Na amavuta arinda izuba. Kwango nabano bazungu benshi bavi Burayi hari muri bira bihugu bishyuha baba bafite ari amavuta araguproteja ku buryo izuba ritakugera. Rinete nambara nkubizi nambaye ni izisanzwe nk'izabandi bose ariko mo hari mu bage mfitemo rinete zigura 200,000 nazo tuzagwa n'umushinga ubwo mfite imigori 2 urumva iramutse incitseho gato ikameneka
kuvuga ngo gutwara imodoka wapi sinabibasha ntazambaye ziriye niki buro ndashimira Imana ko uko byagenda kose Imana igireba ukuntu igenda yitungira bayo hari gerinete zisaza nkavuga nise nzongera kuzibona gute najya kumva nkumva baravuze ati hari umushinga waje abazungu baje muri association yanyu bazanye rinete ishima mu gihe mwebwe rinete ntibikureba nk'ubu nge sinagenda ntambaye ingofero buriya nuko wenda nayigize kuriya ariko ngubu ntambaye ingofero nkagurikira ariko zo wapi sinshobora kugenda ntambaye ingofero nta rinete urumva ni ibintu bihoraho yego rero hari nk'abakobwa nabo bajya bibaza wenda ibiki n'ibikingo ngo nkatwe ngo hari igihe ngo tugera ngo muri periode mba ari iki ngo ariko twebwe ibintu musabwa twe turabarenze yego nukuri wowe mwebwe mukenezo za makeup ariko nazo twizo za makeup turazikenera ariko ugakena niyo ngofero ihoraho na rinete zihoraho yego ariko kubera Imana itubesheje nukuri yo kibebe kirashinziriye yishimye hanyuma ndabonye ufite umubebe mwiza ubyakira gute kuburi papa w'umwana mwiza nka Ntwari ndetse nabonye umusore ni umusore rwose mwiza ushimishije ufite igikundiro sando biranezeza yego ese ubu numvaga ntari kuzabyara najyaga mbwira mama nzigumira gutya ko abakobwa twarahuraga agahita ambwira ati yewe agahita abwira undi mukobwa ati nge kiriya kintu nta nubwo nakwemera kugendana nacyo mu muhanda ati nge n'igikombe cyanywereho sinakinyweraho hanyuma mami y'isaha ese yaracyariho bimeze bite? GASARO TV.